amuka mu bisubizo byinshi abantu ntibabona bagatagara cyane ngiye kuzamuka mu bisubizo byinshi abantu ntibabona kuzamuka mu bisubizo byinshi abantu ntibabona bagatagara cyane Yesu ashimwe muvandimwe nshuti wa Ndumutsizi TV. Uyu mwanya ni umwanya w'ijambo ry'Imana nk'uko musanzwe mumenyereye, muri kumwe nanjye Evangeliste Robert Victor. Ndashima Imana rero kubw'uyu munsi ko yongeye kuducira inzira, yongeye kuducira akanzu kugira ngo twongere twumve ijambo ryayo, kandi kugira ngo dufashwe duhindurwe n'ijambo ryayo nk'uko iba ibyifuza. Rero ijambo ryayo riraduhindura, iyo turyumvishe rituma dukizwa, rituma twakira umutima w'Imana cyane, ubuzima bwacu bukagenda buhinduka umunsi ku wundi. Mube maso rero twige ijambo, tuze kubona ubuzima nyakuri bw'ijambo buri mu kumenya Imana. Murakoze cyane rero ko turi kumwe. Ijambo ry'Imana tugiye kumva, tugiye kwiga ijambo ry'ukuri, ijambo rifite ubuzima. Rero tugiye kwiga irihe jambo? Tugiye kwiga ijambo riri mu Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30. Haravuga ngo niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye ubwenge buva ku Mana, akaduhindukira kwezwa no gucungurwa. Yaduhindukiye gukiranuka, yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana, duhindukira kwezwa, duhindukira gucungurwa biva ku Mana. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo niwe bwa mbere na mbere uduha kuba muri Kristo Yesu. Nako Imana niyo iduha kuba muri Kristo Yesu. Bivuge ngo nta muntu waba muri Kristo Yesu Imana itabimuhaye. Hanyuma ngo Kristo Yesu yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana. Bivuge ngo hari ubwenge twari dufite buva ku bantu, none uwinjiye muri Kristo Yesu hari ubwenge bundi yakira, ni ubwenge buva ku Mana. Ngo aduhindukira kwezwa, aduhindukira gucungurwa, aduhindukira gukiranuka, ngo kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirate Uwiteka. Bivuge ngo ibyo yaba ari ubwenge, umuntu wese akwiriye kuba yirata ubwenge yakuye kuri Kristo, atirata ubwenge bundi. Ubwenge buva ku Mana ni ubwenge buba muri Kristo. Aduhindukira kwezwa, noneho kwezwa nako ukwiriye kuba ufite ni ukwezwa Kristo yatanze, yazanye. Gucungurwa, rwa ngo gucungurwa wirata, ukwiye kuba wirata gucungurwa Kristo yaduhaye. Gukiranuka, ukwiye kuba wirata gukiranuka Kristo yaduhaye. Hanyuma ngo kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirate Uwiteka gusa. Hano ku isi hariho abantu benshi batandukanye birata ko bafite ubwenge, ariko ubwo bwenge butava kuri Kristo. Bakaba birata ko bafite kwezwa cyangwa bafite kwera, ariko ubwo kwera kutava kuri Kristo, ahubwo kuva mu bikorwa bibi baretse gukora, ndetse kukava mu byiza bakora.
hakaba gucungurwa. Abantu benshi bavuga ko bacunguwe, ariko iyo urebye ubuzima bwabo cyangwa se iyo wumvishe ibyo bavuga ko impamvu bacunguwe ari uko baretse ibyaha, kandi icyo gihe baba bafite ibyo kwirata. Hanyuma abandi bakavuga ngo bafite gukiranuka ngo kubera ko baretse gukora ibibi, n'ibindi byaha n'ibindi, bakavuga ni byiza noneho bimitse basigaye bakora. Ni ukuvuga ngo ibyo niba rero ubifite, nta kwirata Imana ufite, ahubwo ufite wowe ibyo wirata, kuko wabihawe kubera ibiguzi byawe wowe watanze ibiguzi. So rero niba waratanze ibiguzi, n'ubusanzwe nta muntu wakugonda, nta n'umuntu wavuga ko ibyo bintu ufite ari ubutunzi bwavuye ku wundi ngo ubyemere. No, ni ukuvuga ngo kuba muri Kristo Yesu bikuzanira ubwenge buva ku Mana, bikuzanira ubwenge bw'Imana. Mu gihe abantu bo bafite ubwenge buva ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, bwa bwenge bariye bwa Adamu na Eva, cyangwa se bwa bwenge bakiriye bakimara kujya kuri kiriya giti. Ubwo ni nabwo abantu bakunda kwirata ngo umuntu ngo njyewe ngo nzi icyiza n'ikibi, kandi n'Imana ishaka ko nkora icyiza nkirinda ikibi. Ukumva ko ubwo ari ubwenge, kandi tuzi ko kiriya giti bakiriyeho bagasanga kitemewe nk'uko bari baranabibwiwe na mbere. Ubwenge buva ku Mana rero ntabwo buhwanye na buriya bwo kuvuga ngo ndabizi nakoze ikibi, ndabizi nakoze icyiza, reka nkore icyiza ndetse ikibi n'ibindi. Ntabwo ubwenge bw'Imana butubwira gutyo, no. Ubwenge bw'Imana bwo muri Kristo butubwira yuko twejejwe ibyaha byacu biciye mu gitambo Kristo nyine yadutambiye. Butubwira yuko twababariwe ibyaha byacu biciye mu gitambo amaraso Yesu yamennye. Butubwira yuko twakuweho ibyago n'umuvumo n'ingaruka z'ibyaha bitewe n'amaraso Yesu yamennye. Ntabwo bitubwira ngo biciye mu kwirinda icyaha n'igisa nacyo turabakiranutsi, no. Kuko n'ubundi ubaye wari usanzwe uri umukiranutsi, Kristo nta kintu yaba amaze ku buzima bwawe. Ese yaziraga iki, yitangiraga iki, kandi yari azi ko n'ubundi washobora kwirinda ibyaha n'ibisa nabyo? Ako kana ko wajya ukibazaho. Imirimo y'Imana yonyine irahagije yo kuduhindura abanyabwenge, yo kuduhindukira, kuduhindura abere, kuduhindura abakiranutsi, kuduhindura abacunguwe n'amaraso ya Yesu yamennye, nta kindi. So rero ngo Imana niyo iguha kuba gutyo. Andi magambo nibivuze ngo niba duhindukiye ubwenge bwo ku Mana, cyangwa se niba kuba muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwenge bwo ku Mana, kaduhindukira kwezwa, kaduhindukira gucungurwa, kaduhindukira gukiranuka. Ni ukuvuga ngo ubwo rero niwe uguha ubwenge buzima, niwe uguha kwera kuzima, niwe uguha gucungurwa kuzima, niwe uguha gukiranuka kuzima. So nta muntu ubyiha, byose niyo ibiguha. Niba uramutse ubyihereza rero, ntabwo yo yaba irimo, ntacyo yaba imaze. Niyo mpamvu abantu benshi barata yuko bihesheje gukiranuka biciye mu kwirinda icyaha n'igisa nacyo. Ni zeru bafite, barishuka. Abiyita abakiranutsi biciye mu ko birinda ibyaha bakanabisaba imbabazi kuko bazi kwiyeza cyane, iyo ni zeru, ntabyo bafite. Abumva ko bacunguwe n'amaraso ya Yesu ariko bakaba bibumbaritse ngo kugira ngo ibyaha ngo bitazabahama cyangwa bitazabaho, ibyaha bitazigera bibafata, ibyo nabyo ni zeru, kubera ko umurimo Yesu yakoze niwo waduhesheje ibyo byose. Yesu ashimwe. Niwe byose byacu, niwe bwenge bwacu, niwe kwera kwacu, niwe gukiranuka kwacu, niwe gucungurwa kwacu, nyine niwe mucunguzi wacu, niwe byose byacu. So rero niba ufite ibyo wakoze kugira ngo ube warahawe agakiza, abantu bakunda kuvuga ngo reka dutange ubuhamya bwo gukizwa kwacu,
bakagenda bakarondora ibyaha ngo bagiye bareka, kavuga ngo uko niko nakijijwe. Shako ntago ari agakiza k'Imana, ni ukuri inshuti yanjye, ko ni agakiza kabo bihimbiye, kandi imbere y'Imana tuzacirwa imbere yayo, dushyizwe imbere yayo n'agakiza Imana yatanze muri Kristo. Ntabwo kazaba ari agakiza twebwe twihangiye. Rekeraho guhanga agakiza, ahubwo akira agakiza Yesu yazanye, ariko Imana yaduteguriye. Wakira imbabazi z'ibyaha zawe z'iteka ryose, umenye ko nta cyaha ufite imbere y'Imana, bitewe n'uko amaraso Yesu yamenetse. Nukora icyaha ujye ubwira Imana ngo ndagushimiye ko kino cyaha nacyo wakimbabariye mu byo Yesu yapfiriye cyari kirimo. Ibyo ni byo sengesho nyuma yo gukora icyaha ukwiye gusenga. Ukoze cyane kugirwa neza n'imbabazi bikuyeho. Subira mu yindi video itaha. Ntibagirwe gukora subscribe, ntibagirwe gukora like, ntibagirwe gukora comment. Turongera tubane mu kindi cyigisho. Urakoze cyane.